Mutuyimana Emerita Diane. Wowe bakwita? Mukamutana Rosette. Mere Rosette, ufite imyaka ingahe? 68. Tubwire rero uburyo wakunze imikino, wayitangiye ufite imyaka ingahe, wayihereye? Natangiye imikino mfite imyaka 16. Nyihera iwacu i Rutongo, ahantu hitwaga Rutongo mine muri Somuki ndasomerwa. Niho natangiriye umupira, kuva icyo gihe kugeza iki gihe ndacyakina umupira. Hanyuma ubona bigufasha iki kuba ufite imyaka 69 ukaba ugikina nta kabando nta ki? Bimfasha kugira ngo mpume, mbese ngiye ndwaye umuvuduko ni umuti, bimfasha guhumeka neza, bikamfasha umuvuduko, amaraso akagenda neza, kandi bikaninda ubukecuru. Wowe bakwita Emerita, harya ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 58. Yego, nicyo ushimira Emerita mugenzi wawe Tatine? Ndamushimira ko ndi kunyera ikirenge muke, akaba akunda siporo. Yewe natangiye siporo ndi primaire, mu mwaka wa 4 primaire, ndakomeza njya segonderi kuri Notre Dame des Apotres Rwaza, ariho nakinaga nkina kuruse y'amagare, nkakina football, nkakina volley ndetse na basket. N'ubu ngubu muri aya marushanwa ya Kagame Cup nari ndimo muri football. Ibituma rero nayikunze ni uko nzi ko siporo ari ingirakamaro kuri njye, nta rubaga impande ngira, umutima mpumeka neza, ibintu byo kuvuga ngo umuvuduko ndawurwanya, niyo ushatse kuza njya muri siporo umunota umwe ukaba wagurutse. Umwana wiga iriya mu majyepfo Nyanza, yiga robo, ni ukuvuga ngo nawe ni umukinnyi wa volley. Ubwo nkagira n'undi wiga Rutsiro, nawe ni universite, yiga ibyo gutera ikinya, ubwo nawe agenda yigana mukuru we ndetse nanjye gake gake. Ngewe ndi nyina wa Twagizimana Fabrice, ndi ku kazi, nkaba naramutoje gukina umupira, nkaba nyina wa Twagizimana Regis ukina muri Rwanda Air, mfite n'umuhungu Twagizimana Gildas wakinaga muri Rayon Sport muri junior yaho. Paul Kagame ni umubyeyi mwiza. Paul Kagame natwe abagore yaduhaye agaciro, natwe turashoboye, yadushyize ahantu heza, atuvana mu bwigunge, kandi atuma tumera nk'abagabo, dukora siporo, dukora ibindi byose kubera Paul Kagame. Paul Kagame ndamushimira cyane. Ndi mu nzego z'ibanze, ntabwo nabaga navuga umuntu ambajije mu ruhame ngo ngire icyo mvuga. Ndi mu nama njyanama y'akarere, nkaba nshinzwe n'ihohotera mu karere ka Gakenke hose. Ubwo rero Paul Kagame ni umuntu ukomeye cyane, ndamushima. Ejo bundi yiyamamaza nari ndi imbere ye mubyinira, mugire kuri YouTube mwahita mumbona, nari imbere ye kandi nawe yarishimye cyane.